Muri iki giseke aho tujya dutanga ibyifuzo, na bene ibyo bizamo. Umuntu akandika ati: "Jyewe Imana nayivuyeho, narayisenze ntiyansubiza, umunsi izansubiza nzayigarukaho, muyimbwirire." Barabyandika: "Muyimbwirire jyewe." Ushobora kumva ibyo ngibyo ukumva ari umuntu wihebye koko, ariko twese urucantege ruradufata mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ni kangahe waraye udasinziriye kubera ko hari ikibazo cyakurenze kandi Imana ihari? Eliya byaramurenze, aracebura, arirwanirira, arahunga, hanyuma aragenda ngo yicara munsi y'igiti cy'umurotemu, yisabira gupfa. Aravuga ati: "Mana, icyarangiza iki kibazo ni uko napfa." Yibagiwe umuriro yamanuye, yibagiwe imvura yagushije, yibagiwe yirukanka agasiga amafarasi, yibagiwe Imana imutungira isarefati, yibagiwe Imana imutungira ku mugezi Kerite, yibagiwe, yibagiwe, yibagiwe. Turibagirwa, turibagirwa, tukongera tukibagirwa, kuko Satani araza. Iyo Satani ashaka kugushuka, iyo Satani ashaka kukugusha, arakwakiserera, akongera imbaraga, akongera imyambi, akarasa umwe iburyo, igihe utarawukira akaba arasha uw'ibumoso, igihe utarawukira akarasa undi inyuma yawe, akawakiserera, kubera ko ikimwungura ni uko we wiyahura. Wakwiyiciye ntacyo yunguka, upfuye ugapfira muri Yesu ntacyo Satani yunguka. Ikimwungura ni ukuva ku Mana. Uzaba umushomerikazi, umuntu azakubwira ati: "Niwemera tukaryamana ndaguha akazi," kubera ko ubushomeri bukurembeje na geto yakunaniye kuyishyura, utange itako kugira ngo urebe ko wabona amafaranga ukabona akazi. Satani burya aba yatsinze igitego, kuko arakubwira ati: "Ariko bikore ubone akazi, uzaba wihana nyuma yaho," ariko ntubuze ikizavamo. Uba watetereje Imana. Eliya aragenda yisabira gupfa. Icyakora agiye, icyo nshimira ni uko yagiye akabwira Imana ati: "Bari wowe unyiyicira, aho kwicwa n'uriya mugore bari wowe unyiyicira." Imana iravuga ati: "Jyewe ntabwo nicana, sindi bukwice." Uzi icyo Imana yakoze? Ngo yiryamira munsi y'icyo giti cy'umurotema, arasinzira. Agisinziriye, marayika araza amukoraho, aramubwira ati: "Byuka urye, byuka urye," kuko yari yaramaze igihe kirekire ameze nkatwe turi mu masengesho. Ubuze uwagira gutya akakubuza kurya nijoro, ejo akongera akakwatsaho umuriro, nawe wakwiheba. Uzi inzara ya nijoro umuntu yiyirije? Ariko yaramaze iminsi, umunsi wose ntabwo yari yariye, yari yiriwe ahangayitse, yari yiriwe ahanganye n'abahanuzi ba Bayali. Ijoro riraza nta n'uwari wamutekeye, aba aribwo Yezebeli amutumaho, na appétit yose ihita ishira. Aragenda ajya mu butayu, aryama munsi y'igiti, abwira Imana ati: "Icyabishobora nuko wanyica, ndananiwe, ndarambiwe." Kera ngikora mu muryango witwa AEE, iki gihe nigeze kukibamo, ndagenda twagiye mu nama, wari umuyobozi wacu avuga amagambo menshi kandi anyerekeyeho. Ngeze aho ndavuga nti: "Ibintu ndabirambiwe." Akirimo kuvuga atararangiza, kubera ko yari amaze gutondeka ibintu byinshi kandi bidafite ukuri, nkubita ku meza, ndavuga: "Nta, ibi ntabwo ari byo." Ndavuga na politi buriya baranyirukana tu. Ntabwo wakubita ku meza umuyobozi arimo kuvuga ngo ubikire. Kugira narabishakaga, nabikoze mbigambiriye. Bashyiraho komite igizwe na za kaganga zose, abayobozi bo hejuru, ngo bajye kwiga ikibazo cy'umuntu witwaye nabi. Barampamagara, ndagenda, ndabona ababo ndabasuzugura, nta kindi cyemezo bari bufate uretse kunyirukana. Ndagenda nambara agapfukamunwa, ibyo wambajije byose nkabwira nese yavugaga mutumva, none se yabeshyaga? Akazi karananiye, ntacyo nshoboye, abakozi ntibahembwa, nta mafaranga, nta morale bafite kubera ko ndi umuyobozi mubi. Ariko ndagenda ndavuga nti: "Ariko nanjye mwibuke ko nanjye mpembwa nabi, nanjye ndi umwe muri bo." Shyiraho agapfukamunwa, ibyo wambajije byose nkabwira nti narangije kubasubiza. Ngeze aho mbonye bakomeza no kuzana, mfata ibitabo byanjye, ndavuga nti: "Okay, ubundi cyabazanye ni ugufata icyemezo ku myitwarire yanjye, musigare neza." Ndasohoka, numvaga ndi bubakore mu bwonko bakanyirukana kuko nari naniwe. Buriya rero Imana igira ukuntu yitwara kudasanzwe. Ndagenda, ngeze mu cyumba cyanjye nsanga yicayemo. Wari winjira ahantu ukumva hari Imana? Ngera mu cyumba numva kabisa hari umwuka w'Imana. Ntangira gusenga n'amarira menshi: "Mana, ndananiwe. Mana, ndarambiwe ibi bintu rwose, ndarambiwe." Imana irakureka ukabanza ugasuka amarira yose agashira mu mutwe. Ntiba nankunda, ntiba burya n'abagabo turarira, nuko turirira aho mutareba. Noneho byose bimaze gucogora, Imana irambwira ngo: "Ninde waguhamagaye?" "Mana, warampamagaye ariko ndananiwe." "Niba unaniwe, nsaba imbaraga." "Mana, warampamagaye ariko birananiye, abantu barananije." "Ntabwo aribo baguhamagaye." "Mana, ariko ndashaka kuva hariya hantu." "Ntabwo uzahava." Irangira irambwira ngo: "Ke ibyo wakoze nta n'umwe ushobora kukwirukana. N'igihe waguhamagaye, uzava hariya rigiye ukubwiye. Ejo uzasubire mu nama usaba imbabazi, ibindi ubimarire pe. Kandi guhera uyu munsi sinzongere kukumva utera urusaku nka ruriya muri iyi nama. N'igihe waguhamagaye, n'igihe uzagushyigikira. Ujye umbaza ibyo mukora, nimara kubikubwira mubikore. Nurangiza usabe amafaranga, ari ayo guhemba abakozi, ari ayo gukora iyo mirimo, kandi nawe ntuziyibagirwe." Numva confidence iragarutse ko ntawe uzanyirukana. Ejo nzasaba imbabazi na confidence nyinshi. Ndagenda, tujya mu nama. Shefu wacu arigisha, yigisha neza, n'ubu aracyariho. Arigisha rwose, twese turafashwa. Hanyuma igihe kigeze ati: "Se hari umuntu wumva ashaka kwihana cyangwa ashaka kugira icyo yongeraho?" Ndamanika. Ndavuga nti: "Bene data, ngewe manitse, mpagaze imbere yanyu ushaka gusaba imbabazi, kuko imyitwarire nagaragaje ejo ntikwiriye umuntu wo mu kigero cyanjye, ntabwo ikwiriye umurokore nkanjye, ntabwo ikwiriye umuntu wo mu kigero cyanjye cy'agakiza. Mumbabarire." Nicyo akora, mbwira abari muri komite yagombaga kwiga ikibazo cyanjye: "Niba mwaraye mufashe icyemezo cyo kunyirukana, ntimwisubireho, munyirukane rwose, ariko dutandukane." Ariko nari mbizi ko batanyirukanye, ko Imana yambwiye ngo: "Erega ntawe uzakwirukana rwose. Niba mwafashe icyemezo cyo kunyirukana, mwigeragereze, ubwo muzangarura." Ariko ibyo sinabivuze. Ntabwo rwose, nimunyirukana nzagenda ntarakaye, kuko nzaba nzizi ibyo nakoze. Aya muri aya rero twagiraga umuco, iyo umuntu yabaga yihaniye barahaguruka akabareka batugutendereza. Mbona bose barahagurutse, barampobeye, batoye: "Rwose mwene data, ntawakwirukanye." Bati: "Mwene data, rwose tura." Ndabona iyi ni Imana, ariko imvanye munsi y'igiti cy'umurotemu. Mva mbabwire, iki giti sinababarira inshuro nacyicaye munsi no mu gipasitori. Hari igihe wicara ukumva wabivamo, abantu bakagucanaho umuriro. Satani akaza akakubwira ati: "Ariko ubundi bagucanaho umuriro wabuze iyo ujya, bagucanaho umuriro ufite masters ebyiri, ufite doctorat, wabuze akazi, wabivuyemo." Nkicara nkabitekereza, nkabona Satani iryo jwi ndarizi: "Uwanyohereje hano niwe uzahankura, ibyo ngibyo byihorere." Hari abantu benshi bacika intege bataziciwe n'uko baguye mu busambanyi, bataziciwe n'uko bibye amafaranga, bataziciwe n'uko bagabanije gusenga, bakazicika barimo no gusenga, kuko Satani yabakubise akantu kitwa urucantege. Ndagira ngo uyu munsi tubisobanukirwe, kandi nirugufata, ko twese rwaradufasha, urucantege rukagufata ukumva wabivamo, kumva ni nkatwe tuba mu murimo w'Imana nk'ibi by'ubupasitori n'ibindi, yewe baba we, niho rukora cyane. Burya muzitegereza, abapasitori benshi rwarabafashe, basigara ari ibikongote, basigara baramunzwe, basigara bari aho gusa bameze nk'igiti cyumye cyabuze ugisunika ngo kikubite hasi. Mu mutima yabivuyemo, ariko aracyakomeza akagenda kuko yabuze n'imbaraga zo kubivamo. Muzaganire n'abantu benshi iyo barimo kuvuga, cyane cyane abapasitori, kuko ndabigisha, ndabizi, ibyo mvuga byo mbifitiye gihamya. Abapasitori, ukuremo abariya b'abanyeshuri, abangaba baza kwiyigira nta paruwasi ayobora, bubona nyine bafite courage, ubona rwose. Ariko abapasitori bari mu murimo, ye baba we, habamo urucantege, kandi Satani niho akorera. Kandi ibi ndagira ngo mubyumve nk'abakristo, mubanze iki ngiki munacyumve na mbere yuko ninjira. Ariko reka mbanze nsome texte, kuko ubu naba ntangiye kwigisha nabi. Mujye mu Bami ba Mbere, igice cya 19. Umukozi w'Imana w'imbaraga, niba hari umukozi w'Imana w'imbaraga wabayeho, ni uyu nguyu tugiye gusoma. Umukozi w'Imana wasenze wenyine agahagarika imvura imyaka 3 n'igice, imvura ayishyira mu mufuka arigendera. Mu gice cya 18 tubona Eliya ajya kwa Ahabu ibwami, aragenda ahagarara imbere y'urugo rw'umwami, aravuga ngo: "Ndabivuze, imvura ntizongera kugwa kugeza igihe nzongera kubitegekera." Ikintu gishimishije kinakwereka ko ibyo yavuze ntawabyitayeho, nta n'umusirikare wamufasha, nta n'umupolisi, nta n'umuturage, yarahagaze gusa. Kandi ikintu nanone gitangaje, batubwira ngo ntabwo yari umuntu ukomeye cyane, yaje ari umuntu w'aho ngaho w'umupagasi, kuko baratubwira ngo Eliya umusuhuke wita Ishubi, ariko yari umunyamasengesho wumva Imana nubwo yari umusuhuke. Biranagaragara muri kino gihe, imbaraga nyinshi ziri mu bantu baciriritse babona umwanya wo gusenga kuko nta kindi bahugiyemo, badafite ibyo badamarayemo kuko ntabyo bari babona. Ikibazo kibaho ni uko nabo babibonye bakurikira ya nzira bakajya kudamarara. Nanone ibyo mvuga mbifitiye gihamya. Noneho Eliya aragenda ahagarara imbere y'ubwami, arababwira ati: "Mva, ibyaha byanyu birirundanije, bibaye byinshi imbere y'Imana. Imana yafashe icyemezo, imvura ntizongera kugwa kugeza igihe nzabivugira." Ntibamufata. Bagomba kuba bavuga ati: "Ariko ibyo ari byose, abapolisi n'abasirikare b'ibwami ntibashinzwe gufata abasazi." Muranyumva neza? Baravuga ati: "Uyu ni umusazi, umuntu uvuga ngo atwaye imvura, ngo ntizagaruka kereka bivuze, urinde se?" Baramwihoreye, aragiye. Haciyeho amezi 6 imvura itagwa, n'akagezi yari yicayeho ka Keriti karakama. Ariko Imana, kuko ariyo yamubwira, amubwira ngo: "Noneho ngiye kukwereka ko ari igihe utegeka ijuru n'isi. Genda ujye i Sarefati iwabo w'abaguhiga, kuko hari umugore umwe witwa Jezebeli yangaga Eliya, kuko niwe muhanuzi wari uteje ikibazo mu gihugu. We yavugaga byose, iby'Imana yamubwiraga yarazaga akabitangaza." Jezebeli na Ahabu bakamwanga urwango. Imana iramubwira ngo: "Genda ujye iwabo wa Jezebeli i Sarefati h'i Sidoni, niho nzakurindira." Aragenda abayo imyaka 3 n'igice, amazi n'imvura byose byarabuze. Imana iramubwira ngo: "Taha usubizeyo imvura y'abandi, genda usubire muri Isirayeli, ujyane imvura yabo watwaye, ujye kubamanurira imvura." Eliya araza, ahageze ahura n'uwitwa Obadiya. Ubwo ndimo ndababwira ibibanziriza iyo nkuru kugira ngo mwumve uwo tugiye kwiga. Ahurira n'uwitwa Obadiya wari umugaragu w'umwami. Obadiya amubonye, amukubise amaso, aravuga ati: "Eliya, ni wowe n'imvura y'abandi watwaye? Twohereje intasi mu bihugu byose bidukikije, twoherezayo na za délégation ngo bagushakishe, barakubura, none uragarutse, barakwica tu." Aramubwira: "Toya, ahubwo genda umbwirire umwami ngo ejo we n'Abisirayeli bose n'abahanuzi bose ba Bayali n'aba Ashera tuzahurire ku musozi wa Karumeli, turebe Imana nyamana iyo ariyo." Obadiya aramubwira ati: "Eliya, none namara kugenda umwuka akakujyana ahandi bakakubura?" Aramubwira: "Toya, naje nje. Genda ubwire umwami ngo ejo muzahurire kuri Karumeli ku musozi." Baragiye baramubwiye, umwami araje ati: "Ni wowe Eliya n'ibyago wateje Isirayeli?" Ati: "Ntabwo ari igihe wateje ibyago Isirayeli, ni wowe n'umugore wawe no kwimura Imana kwanyu." Ati: "Ariko ntumirira abahanuzi bose ba Bayali baze dukine match izarangiza ibibazo byose." Baraza, bari bafite ama confidence menshi kuko bari bashyigikiwe. Baraza, bahageze Eliya atanga umukino ukomeye, arababwira: "Tumva." Umva ko mukorera Imana nyamana. Uyu munsi Imana iri budusubirishe umuriro, turemera ko ariyo Mana. Abaturage batari ko icyo kintu nicyo Imana uri bumanure umuriro, natwe turemera ko ariyo Mana. Abahanuzi ba Bayari, wongereho n'Abashera, bageraga muri 400 na baranarengaga, kuba bamwe bari 450, abandi ngira ngo bari 184. Aravuga ati: "Mwe mujye hariya muhamagare Bayari," kuko Bayari yari imana y'ibicu n'imana y'inkuba. Urumva, ubundi ufite inkuba ukagira n'ibicu, umuriro ntiwagora kuwubona, kuko iyo inkuba ikubise igiti umuriro uraka. Niyo mpamvu Eliya yabachallenginze ku kibuga cyabo, arabwira ati: "Umva ko mufite Imana, nimanura umuriro tuyibone." Nashimye cyane ikintu Serukiza yavuze ejo. Nahoraga mbibabwira, ariko burya nta muhanuzi wabo. Nababwira nti: "Ngewe sinjya mpangayikishwa n'abarozi n'abanyamahembe. Uwandoga ubwo mukamuna wenda bwamfata, nabwo si wenda bwamfata, kuko iby'umubiri byo bigengwa n'umubiri. Ariko kumbwira ngo umuntu afite amahembe, ngo afite amadayimoni, ngo afite ubuntu bw'ubufu, ngo azane agafutera," mujya mubyumva babwira ngo hari abantu baza mu rusengero ngo bagafutera ibintu. Ngewe abo nta bwoba bantera. Abafutera utuntu naza afutere. Ngewe ikimpangayika ni itorero ritarimo Yesu, ikimpangayika ni iteraniro ritarimo umwuka, kuko iyo umwuka yamanukiye ahantu, abarozi ntibakora. Hari imbaraga zirya izindi." Mwambwiye ngo amen. Ariko Ahabu yari abizi, nako Eliya yari abizi, abwira Ahabu: "Tuzane bariya bavuga ko bafite imana imanura inkuba, bayizane tuyirebe." Baraza babaha igitambo cyabo, baravuga ati: "Mugende mukore igicaniro cyanyu, mutambe igitambo." Baragiye, igicaniro baragikoze n'amaconfidence menshi n'ibyiringiro bikomeye, bati: "Uyu munsi turerekana ko Bayari ariyo mana, kuko yari yavuze ngo Imana iri budusubirishe umuriro iraba ariyo mana, muhitemo." Abaturage bati: "Iri busubirishe umuriro niyo turi bukurikire." Sawa. Aba Bayari, Eliya bahinda ya bukuru, arabwira ati: "Kandi aba ari mwe mubanza, kuko nimbanza muraza kubeshya ngo namwe muba mwabikoze, nimubanze." Barabanjije abahanuzi ba Bayari, barahamagara: "Ye Bayari mana ikomeye, ye Bayari mana y'inkuba, ye Bayari mana y'imirabyo, ye Bayari mana y'umuriro, manuka Bayari abantu bakubone, manuka Bayari abantu bamenye ko tudakorera ubusa." Ngo barabyina, bazenguruka igicaniro, barasirimba, babira icyuya, bigeze aho n'ibyo ibyuya biranga, ngo bazana ibyuma, baravuga: "Tumva ibyuya wenda ntibyanejeje Bayari, reka twikebeshe ibyuma, nabona amaraso aramanuka akore." Ngo bafata ibyuma barikebagura, ngo amaraso aratemba. Ijuru Eliya yarifunze. Haleluya! Buriya nicyo nkundira Imana yacu: iyo Imana yafunze ikirere, izindi mbaraga zose ntizikora. Niyo mpamvu mbabwira ngo nimuhindukirire Imana, muve muri ibyo bidafite umumaro. Hari abantu bagenda bakajya gushaka uduti twumye ngo nitwo tuzabahesha umugisha. Ako gati iyo kaba gafite imbaraga, kuki kameye kuma? Iwacu twajyaga dutega intare kera tukiba mu Mutara. Buriya natwe twangizaga ibidukikije, ariko iyo minsi yo kujijwa ubu ngubu twarayibagiwe. Noneho intare yaba yapfuye, zarapfaga ariko nazo zari nyinshi, hoyoyoyo! Intare yapfaga gupfa, mu minota 5 ntiwashoboraga kubona urwara rw'intare, ntiwashoboraga kubona iryinyo, ntiwashoboraga kubona uruhu, ntiwashoboraga kubona umurizo. Babaga babikuyeho, babitwaye, ngo bagiye gutsirika intare nzima. Intare yapfuye yakurinda intare nzima? Iyo iba ishobora kurinda, si yo yirinda nayo ntipfe? Ariko abantu ni Imana we! Umuntu ukabona umuntu w'umusirimu yaparitse Mercedes cyangwa V8 imbere y'akazu k'umuntu, nako karaye kari bumugwire. Uriya muntu kuki atabona yuko uriya muntu yaba afite imbaraga, nawe ubwo aba yarivanye muri iryo cumbi ritagira umutwe n'ikibuno? Ariko ukabona abantu bagiye, abatagira Imana bisunga imbwa. Ni umusazi wajyaga bivuga w'i Rwamagana ngo abatagira Imana barindwa n'imbwa, abatagira Imana barindwa n'uduti twumye n'udufu. Ngo aka gafu iyo ugakozemo nyine, ngo urakisiga, ngo abantu bakagukunda. Wakuzuye umwuka se, bakagukundira ko wuzuye igikundiro? Ababa abantu bagenda bakanywa ibintu by'ibitabirano ngo birabaha imbaraga, ngo birabaha ibikundiro, ngo birabaha iki. Cyakora na Satani arakora, hari n'ibyo ugeraho wagombaga kubigeraho. Kuko Satani arakubererekera, akakubwira ati: "Ubwo wabaye iwanjye, reka bize iwawe," kuko iby'isi byo arabitanga. Siko yabwiye Yesu ngo: "Izi ngoma zose ni izanjye, nziho nshatse." Ariko Eliya arahagarara, bareba barimo kwikebagura, barabyina. Urumva iyo wikebaguye ukongeramo n'imbaraga, amaraso arushaho gushungereza, amaraso agatemba. Bati: "Ye Bayari, tubabarire, widukoze isoni, ntuduhemukire." Wapi! Saa 9 igeze, Eliya arababwira ati: "Umva, nimumbise noneho nanjye nigeragereza. Mwebwe mwari na benshi, dore genda akora ndi jyenyine." Abaza igitambo, arabanje asannye igicaniro, ashyizeho inkwi, ashyizeho igitambo. Arangira aravuga ati: "Kugira ngo mutaza no kugira ngo wenda ngo nabasinzirije, nagame ikibiriti, nimusukemo amazi murengeze." Basuka amazi atoya, mwongeremo andi, borongera barasuka, barongera barasuka. Arangije abonye byasendereye neza, amazi yarengeye igitambo n'inkwi, areba hejuru rimwe gusa, aravuga ngo: "Uwiteka Mana Nyiringabo, Mana ya Burahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, uyu munsi bimenyekane ko ari we Mana, kandi ko ndi umugaragu wawe ndimo guhindura imitima y'abantu ngo bakugarukeho." Yewe, ryo niryo sengesho ryanjye. Murambwira Imana, ariko Mana tugenderere, tugenderera Abanyaremera babone Yesu, tugenderera aba bantu badukurikira babone Yesu, tugenderera aba bantu babone ko dufite Imana ifite imbaraga. Kandi Imana izabikora. Ngewe numva izabikora, kuko ntabwo yadutenguha. Niba abahanuzi ba Bayari barikebesheje ibyuma, Eliya yavuga arimo umuriro ukamanuka, Imana izabikora. Ngewe ndabizi izabikora. Hirya y'iyi 40 tuzabona ibitangaza. Ngewe hari ikintu ntegereje, sinzi icyo ari cyo, ariko nyumva kera twajyaga turagira inka ku ishyamba mu mutari wacu, imvura yaba yenda kugwa igaturuka hirya mu ishyamba, ukajya wumva ibintu bivuga ngo rrrr, rimwe na rimwe ndetse ugashyira ugutwi ku butaka ukumva biraririma, ukavuga ngo: "Uyu munsi nyuma ya saa sita imvura iraza kugwa." Nanjye numva imvura yenda kugwa, imvura y'Uwiteka. Numva imvura y'Uwiteka nyuma y'iyi 40, nyuma y'iyi korona. Ntegereje imvura y'Uwiteka, kandi izaba ari imvura idasanzwe. Haleluya! Eliya yaricaye, amaze gusenga ngo Imana iravuga ngo: "Mva, ndiyiziye, ntabwo nje ngenda buhoro, ntabwo nje ngenda nkurura amaguru, ntabwo nje nkuko najyaga nza ngo basenge umwanya munini." Yasenze rimwe gusa. Yarangije gusenga, bagiye kumva bumva ikintu kinyuze ngo hwawu, ngo babona umuriro uramanutse urigase y'amazi na ya mabuye y'igicaniro na za nkwi na cya gitambo. None ngo abantu bose bikubitira hasi icyarimwe, bazamura amajwi ngo: "Haleluya!" ngo: "Uwiteka niwe Mana." Umva, Imana yazagize rimwe mukikubita hasi, ariko nkababona muvuga ngo: "Ni Uwiteka niwe Mana." Ntabwo nkunda ibintu sensationnel bimwe ngo bisengera abantu, ngo wagira gutya bakikubita hasi. Ariko nyamwira Imana, uzakora ikintu kimwe bamenye ko waje, uzagira ikintu ukora abantu be kubishidikanya, bamenye ko wiyiziye. Kuko uriya munsi Imana yariyiziye, barayibona, barayibona, bamenya ngo ni Imana yiyiziye, bikubita hasi baravuga ngo: "Uwiteka niwe Mana." Yari yarangije, aravuga ati: "Mufate bariya bahanuzi ba Bayari mubakure mu nzira," kuko ryari itegeko rya Mose. Mu Gutegeka kwa Kabiri igice cya 13 cyaravugaga ngo: "Nihagira umuntu uza akabayobya, akabavana ku Witeka, uwo muhanuzi, uwo mupfumu, uwo mucunnyi, uko azaba yitwa kose, muzamutere amabuye, kuko yashatse kubakura ku Mana yanyu." Abantu baratinyuka bakaza gukompitinga n'Imana ngo tugiye gukina umukino. Imana irababwira ngo: "Mubanze munkurireho bariya bahanuzi." Ntabwo, nubwo bari abahanuzi ba Ahabu, ntabwo yigeze abahagararaho. Yararetse abaturage babatera amabuye, barabica ku kagezi ka Kidironi. Barangije, Eliya arababwira ngo: "Ubwo mukoze iki gikorwa, Imana ikaba yimanukiye n'imvura yanyiraje." Ngo aragenda ajya ku musozi hejuru, aravuga ati: "Mwebwe nimujye kurya, mwigendere mujye kurya, mugende mujye kurya. Ngewe ngiye kuvugana n'Imana turangize ikibazo cy'imvura. Namanuye umuriro, reka manure n'imvura, mumenye ko Imana yacu ari Imana itanga umugisha iyo abantu bayubashye." Mumenye ko Imana yacu ari Imana itanga umugisha iyo abantu bayemeye. Mumenye ko Imana yacu ari Imana itanga imvura iyo abantu bayihindukiriye. Haleluya! Njya nshima Imana cyane. Hari inshuro nyinshi mperutse kujya mu Bugesera. Kera buriya hari uruzi rwari rwarakamye y'amajyaruguru neza, abantu basigaye bahinga aho yahoze. Noneho rero buriya iyo abantu bakiri batoya baba bameze nk'abasazi. Nyuma ya 94, buriya hagati ya 95 n'2000, wumva iki gihugu twagisenzemo amasengesho yashoboraga kumanura icyo ari cyo cyose kikamanuka. Twagiye Bugesera, Imana yatubwiye ngo nimumanuke mutware amazi, muyasuke muri kiriya kiyaga cyongere kizuke. Muzajye kukireba. Ejo bundi, ejo mperutse kunyura mu Bugesera aho nari nagiye, umuntu arambwira ati: "Pasita," atari ko wibuka ko mwigeze kuza kuzura kino kiyaga? Ati: "Kireba, ubu ngubu abantu bararobamo." Twaragisengeye. Twagiye Ruhengeri, yari icyitwa Ruhengeri, intambara y'abacengezi yaraciye ibintu. Twasenze amasengesho y'icyumweru, Imana iravuga ngo: "Ibi ngibi mwanejeje, ikimenyimenyi mbishyizeho iherezo." Kandi yabishyizeho iherezo. Utabyemera azabaze uwari préfet waho. N'ubu turacyahura akamubwira ati: "Ariko ati muracyasenga aya masengesho?" Atari amasengesho yari akomeye kuko warabizi. Hari amasengesho twasenze, Imana ikoresha abantu ihindura ibintu. Buriya hari ubwo nigeze kuganira n'umuntu w'umusirikare, arambwira ati: "Ariko mujye muvuga ko ari twe." Ndavuga ntoya, mwebwe Imana yarabakoresheje, ariko Imana twe niyo twasenze hanyuma irabakoresha. Ariko kuki mushaka kwambura Imana ibyayo? Namwe turabashima. Naramubwiye: "Namwe turabashima, ariko mujye mureka tubanze duhe icyubahiro Imana yabakoresheje." Amina. Kuko burya nicyo umwana w'umuntu atamenya: iyo utangiye kwiha icyubahiro cy'Imana, inagukuraho amaboko. Muhe Imana icyubahiro cyayo, mureke Imana iba Imana. Haleluya! Ariko turayizi, twarayibonye. Eliya rero amaze gukora ibyo, ajya kuri Karumeli arasenga. Umugaragu we akamubwira ati: "Wapi, nta kirimo." Ariko ku nshuro ya karindwi ngo araza aramubwira ati: "Mbonye agacu kangana n'ikiganza cy'umuntu." Hari uducu tungana n'ikiganza cy'umuntu. Aramubwira ati: "Murero genda umbwirire Ahabu ngo cebura, ngo kuko imvura iraguye." Ubwo tubonye agacu n'imvura iraje. Mu minota mike ngo ubona ijuru ryuzuye ibicu, imvura iragwa. Haleluya! Ikintu rero gikomeye cyane, ngo Eliya ahabwe imbaraga. Ubundi farasi iyo yihuta igenda kilometero 96 ku isaha. Iramutse irimo kugenda mu mihanda ya Kigali, kamera zayifata zikarambirwa. Wowe uyiriho bamuha amakarita, ntazi umubare wayo. Ifarasi iyo yihuta igenda kilometero 96 ku isaha. Ngo Eliya, sinzi ahantu imbaraga z'umwuka zamujeho, ngo aracebura, ariruka, asiga amafarasi ya Ahabu. Ngo ageze i Yezereri bamusanga yicayeyo, ngo aramubwira: "Nyakubahwa umutware, mwatinze hehe? Niki cyabakerereje?" Kuko yari yambaye imbaraga, asiga amafarasi, hanyuma yakira umwami ageze mu rugo. Ariko mva icyakurikiyeho noneho, niho tugiye kwiga urucantege. Wumvise ibintu byose Eliya yakoze: Eliya yamanuye inkuba, Eliya yahanganye n'umwami, Eliya yamanuye umuriro, Eliya yamanuye amazi, Eliya yamanuye ibintu, Eliya yasize amafarasi, aragenda. Ageze i Yezereri, umugore yamwohererejeho message imwe gusa. Nuko Ahabu atekerereza Yezebeli ibyo Eliya yakoze byose, kandi nuko yicishije abahanuzi bose inkota. Yezebeli ahera ko ako kanya, nimugoroba, butarira butaracya, ahera ko atuma intumwa kuri Eliya, aramubwira ati: "Ubugingo bwawe nintabuhwanya n'ubwabo ejo nk'iki gihe, imana zizabimpore ndetse bikabije." Mvura ucantege. Yahanganye n'abahanuzi barenze 100, nta nubwo byari 100. Yahanganye n'abahanuzi abarusha imbaraga, ahangana n'ikirere amanura umuriro, ahangana n'ikirere amanura imvura, ahangana n'amafarasi arayasiga. Umugore gusa yandika amwoherereza message, baramubwira ngo: "Ejo bucukuye imva, ugure na cercueil, nintakwica imana zanjye zizabimpore." Zihese za zindi zananiwe gukiza abahanuzi bazo, nizo zizamukiza? Ariko kubera ko yari ananiwe, ahita acika intege. Ngo Eliya abyumvise atyo, arahaguruka arahunga. Ngo yikize. Yibagiwe ya Mana yamukijije inzara, yibagiwe ya Mana yamugemuriye ibyiyoni bikajya bimuzanira imigati n'inyama, ikintu ubundi kitashobokaga. Yibagiwe ya Mana yamujyanye i Sarefate iwabo wa Yezebeli, akaba ariho imurindira. Yibagiwe ya Mana yamuhagazeho ahanganye na Ahabu. Yibagiwe ya Mana yamanuye umuriro. Yibagiwe ya Mana ya Aburahamu, yibagiwe ya Mana ya Isaka, yibagiwe ya Mana ya Yakobo, yibagiwe ya Mana yamuhaye imbaraga agasiga amafarasi. Umugore amwohereje menace, aho kubaza Imana arahunga ngo yikize. Ni inshuro nyinshi twirwanirira, ni inshuro nyinshi twishakira ibisubizo, tukabanza tukagerageza abana b'abantu bakadutenguha. Ariko ye, bamwe biringiye abantu barabahemukira, kandi babahanze amaso bakabakoza isoni. Wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni. Habwa ikuzo, Mana yacu, kuko urarikwiriye. Wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni. Habwa ikuzo, Mana yacu, kuko urarikwiriye. Haleluya! Urumva yari agiye kwirwanirira, agiye kwirwanaho, arahunze. Ariko Eliya iyo ahagarara, buriya hari abantu bagiye baduhemukira rimwe na rimwe. Nari mfite amatsiko yo kureba uko byari kugenda iyo Eliya adahunga. Njya ngira amatsiko yo kumenya uko byari kugenda iyo Abisirayeli bizera Imana mu butayu. Baraduhemukiye, basabye Imana inyama, ibwira Mose ngo: "Mose, ejo nzabaha inyama muzirye." Mu gitondo barabyuka basanga ngo inyama, basanga inkware zazimagije ubutayu bwose, ngo ahantu umuntu yagenda iminsi 3. Imana yari yazikuye hehe ko ntazahabaga? Ubundi nta nkware ziba mu butayu, kuko ntabwo zabona icyo zirya. Imana iraziterura, made in heaven, izirekurira mu nkambi. Imana irekura inkware, ntabwo izarekura, ntabwo izananirwa kurekura ibirayi. Imana irekura inkware ngo zirazimagiza. Abantu rero wumva icyo bahaniwe. Hari abantu bajya bavuga ngo: "Ariko Imana yahise ibahana." Ntabwo ari cyo bahaniwe, babuze kwizera. Ngo baraza ngo barica, baranika, ziriya nkware zanjye bazihuye iki? Ubundi nababwiye ko muzajya mufata ibibahagije, ibindi mukantegereza. Kuba murabizi, Abayisiraheli Imana niyo yabatungaga. Buriya nta kintu cyiza nko kwicara ukizera Imana, ukavuga ngo: "Ndabizi Imana izantunga, ndabizi Imana izandwanirira, ndabizi Imana izandengera, ndabizi n'ibi bigaragara binaniranye yo izabikora." Haleluya! Inyamira zizanye, ibonye baziguyemo urwuba, ngo ibateza ubuganga. Burya rero niba hari ikintu kibiha iyo warwaye malariya ni inyama. Impumuro yazo iragukubita neza, isesemi ikazamuka. Ngo zibaca mu mazuru kubera ko baziryanaga urwuba n'umururumba. Ariko buriya iyo babyemera bakavuga ati: "Okay, ndarya inkware ingana n'uko igifu cyanjye kingana," nk'uko baryaga manu, hanyuma bwacya bakabibwira: "Tumva rero Mana, inyama twazirambiwe, tuzanira amafi." Bari kubyuka bagasanga amafi arahari, Imana ikajya igenda ibatunga. Tukamenya yuko dufite Imana idutunga, dufite Imana itureberera, dufite Imana yarahiye ngo: "Rwose ntimugahangayike mwibaza ngo tuzarya iki, tuzanywa iki, tuzambara iki," ngo si wo mu ijuru ngo azi ko ibyo mubikeneye, ngo ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ngo ibindi bizajya biza ari inyongera. Haleluya, amina! Eliya arahunze, ngo agenda wenyine urugendo rw'umunsi umwe mu ishyamba. Ahageze yicara munsi y'igiti cy'umurotemu, yisabira gupfa, ati: "Uwiteka, ndarambiwe, icyabimara ni uko ubu wakuraho ubugingo bwanjye, kuko ntarusha ba sogokuruza ubwiza. Ica mveho." Wari wicara ukisabira gupfa? Ubukene bwari bwakurya ukisabira gupfa? Abantu bari bagutitiriza ukisabira gupfa? Hari abantu benshi biheba, ntibibuke ko Imana ibaho. Satani yakugeza mu kaguni akakubwira ati: "Umva, ihebe, ahubwo nibigukundira wiyahure." Uzi umubare w'abantu bifuza kwiyahura ukuntu ungana? Naratangaye numvise ko mu Rwanda hari abantu bagera ku 10% bagerageza kwiyahura. 10% y'Abanyarwanda bagerageza kwiyahura, barabigerageje. Naravuze nti: "Izi statistique ko ari nyinshi, abantu bageze ku 10%, birakubwira ngo dufite abantu bagera kuri miliyoni bagerageje kwiyahura." Bamwe baranabikoze ku mugaragaro. Ntimujya mwumva se binaga hejuru bavuye mu mazu? Ariko burya mwiyahuzwa n'ubusa. Umukobwa yanduropye, ndiyahuye. Se niwe yahura arakugarukira? Umuhungu yanyanze, ndanywa uburozi. Nyir'inzu yaje kuyitwara, nanjye ndapfa. Buriya ikintu cyitwa urucantege, Satani akuririmbira indirimbo y'urucantege, akakuririmbira indirimbo y'urucantege, agakiza kakavamo. Muri iki giseke aho tujya dutanga ibyifuzo, na bene ibyo bizamo. Umuntu akandika ati: "Jyewe Imana nayivuyeho, narayisenze ntiyansubiza, umunsi izansubiza nzayigarukaho muyimbwirire." Ii, barabyandika: "Muyimbwirire jyewe." Ushobora kumva ibyo ngibyo ukumva ari umuntu wihebye koko, ariko twese urucantege ruradufata mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ni kangahe waraye udasinziriye kubera ko hari ikibazo cyakurenze kandi Imana ihari? Eliya byaramurenze, aracebura, arirwanirira, arahunga, hanyuma aragenda ngo yicara munsi y'igiti cy'umurotemu, yisabira gupfa. Aravuga ati: "Mana, icyarangiza iki kibazo ni uko napfa." Yibagiwe umuriro yamanuye, yibagiwe imvura yagushije, yibagiwe yirukanka agasiga amafarasi, yibagiwe Imana imutungira i Sarefati, yibagiwe Imana imutungira ku mugezi Kerite, yibagiwe, yibagiwe, yibagiwe. Turibagirwa, turibagirwa, tukongera tukibagirwa, kuko Satani araza. Iyo Satani ashaka kugushuka, iyo Satani ashaka kukugusha, arakwakiserera, akongera imbaraga, akongera imyambi, akarasa umwe iburyo, igihe utarawukira akaba arasha uw'ibumoso, igihe utarawukira akarasa undi inyuma yawe, akawakiserera, kubera ko ikimwungura ni uko we wiyahura. Wakwiyiciye ntacyo yunguka, upfuye ugapfira muri Yesu ntacyo Satani yunguka. Ikimwungura ni ukuva ku Mana. Uzaba umushomerikazi, umuntu azakubwira ati: "Niwemera tukaryamana ndaguha akazi," kubera ko ubushomeri bukurembeje na geto yakunaniye kuyishyura, utange itako kugira ngo urebe ko wabona amafaranga ukabona akazi. Satani burya aba yatsinze igitego, kuko arakubwira ati: "Ariko bikore ubone akazi, uzaba wihana nyuma yaho." Ariko ntubuze ikizavamo, uba watetereje Imana. Eliya aragenda yisabira gupfa. Icyakora agiye, icyo nshimira ni uko yagiye akabwira Imana ati: "Bari wowe unyiyicira, aho kwicwa n'uriya mugore bari wowe unyiyicira." Imana iravuga ati: "Jyewe ntabwo nicana, sindi bukwice." Uzi icyo Imana yakoze? Ngo yiryamira munsi y'icyo giti cy'umurotema, arasinzira. Agisinziriye, marayika araza amukoraho, aramubwira ati: "Byuka urye, byuka urye," kuko yari yaramaze igihe kirekire ameze nkatwe turi mu masengesho. Ubuze uwagira gutya akakubuza kurya nijoro, ejo akongera akakwatsaho umuriro, nawe wakwiheba. Uzi inzara ya nijoro umuntu yiyirije? Ariko yaramaze iminsi, umunsi wose ntabwo yari yariye, yari yiriwe ahangayitse, yari yiriwe ahanganye n'abahanuzi ba Bayari. Ijoro riraza nta n'uwari wamutekeye, aba aribwo Yezebeli amutumaho, na appétit yose ihita ishira. Aragenda ajya mu butayu, aryama munsi y'igiti, abwira Imana ati: "Icyabishobora nuko wanyica, ndananiwe, ndarambiwe." Kera ngikora mu muryango witwa AEE, iki gihe nigeze kukibamo, ndagenda, twagiye mu nama, wari umuyobozi wacu avuga amagambo menshi kandi anyerekeyeho. Ngeze aho ndavuga nti: "Ibintu ndabirambiwe." Akirimo kuvuga atararangiza, kubera ko yari amaze gutondeka ibintu byinshi kandi bidafite ukuri, nkubita ku meza, ndavuga: "Nta, ibi ntabwo ari byo." Ndabaye na politi, buriya baranyirukana tu. Ntabwo wakubita ku meza umuyobozi arimo kuvuga ngo ubikire. Kugera narabishakaga, nabikoze mbigambiriye. Bashyiraho komite igizwe na za kaganga zose, abayobozi bo hejuru, ngo bajye kwiga ikibazo cy'umuntu witwaye nabi. Barampamagara, ndagenda, ndabona ababo ndabasuzugura, nta kindi cyemezo bari bufate uretse kunyirukana. Ndagenda nambara agapfukamunwa, ibyo bambajije byose nkabwira ndetse yavugaga mutumva. None se yabeshyaga? Akazi karananiye, ntacyo nshoboye, abakozi ntibahembwa, nta mafaranga, nta morale bafite kubera ko ndi umuyobozi mubi. Ariko ndagenda ndavuga nti: "Ariko nanjye mwibuke ko nanjye mpembwa nabi, nanjye ndi umwe muri bo." Shyiraho agapfukamunwa, ibyo wambajije byose nkabwira nti narangije kubasubiza. Ngeze aho mbonye bakomeza no kuzana, mfata ibitabo byanjye, ndavuga nti: "Okay, ubundi cyabazanye ni ugufata icyemezo ku myitwarire yanjye, musigare neza." Ndasohoka. Numvaga ndi bubakore mu bwonko bakanyirukana kuko nari naniwe. Buriya rero Imana igira ukuntu yitwara kudasanzwe. Ndagenda, ngeze mu cyumba cyanjye nsanga yicayemo. Wari winjira ahantu ukumva hari Imana. Ngera mu cyumba numva kabisa hari umwuka w'Imana, ntangira gusenga n'amarira menshi: "Mana, ndananiwe, Mana, ndarambiwe ibi bintu rwose, ndarambiwe." Imana irakureka ukabanza ugasuka amarira yose agashira mu mutwe. Ntiba nankunda, ntiba burya n'abagabo turarira, nuko turirira aho mutareba. Noneho byose bimaze gucogora, Imana irambwira ngo: "Ninde waguhamagaye?" "Mana, warampamagaye ariko ndananiwe." "Niba unaniwe, nsaba imbaraga." "Mana, warampamagaye ariko birananiye, abantu barananije." "Ntabwo aribo baguhamagaye." "Mana, ariko ndashaka kuva hariya hantu." "Ntabwo uzahava." Irangira irambwira ngo: "Ke ibyo wakoze nta n'umwe ushobora kukwirukana, n'igihe waguhamagaye uzava hariya rigiye ukubwiye. Ejo uzasubire mu nama usaba imbabazi, ibindi ubimarire Pe. Kandi guhera uyu munsi sinzongere kukumva utera urusaku nka ruriya muri iyi nama. N'igihe waguhamagaye, n'igihe uzagushyigikira. Ujye umbaza ibyo mukora, nimara kubikubwira mubikore, nurangiza usabe amafaranga, ari ayo guhemba abakozi, ari ayo gukora iyo mirimo, kandi nawe ntuziyibagirwe." Numva confidence iragarutse ko ntawe uzanyirukana. Ejo nzasaba imbabazi na confidence nyinshi. Ndagenda, tujya mu nama, shefu wacu arigisha, yigisha neza, n'ubu aracyariho. Arigisha rwose, twese turafashwa. Hanyuma igihe kigeze ati: "Se hari umuntu wumva ashaka kwihana cyangwa ashaka kugira icyo yongeraho?" Ndamanika, ndavuga nti: "Bene data, njyewe manitse mpagaze imbere yanyu ushaka gusaba imbabazi kuko imyitwarire nagaragaje ejo ntikwiriye umuntu wo mu kigero cyanjye, ntabwo ikwiriye umurokore nkanjye, ntabwo ikwiriye umuntu wo mu kigero cyanjye cy'agakiza. Mumbabarire. Nticyakora mbwira abari muri komite yagombaga kwiga ikibazo cyanjye, niba mwaraye mufashe icyemezo cyo kunyirukana, ntimwisubireho, munyirukane rwose, ariko dutandukane." Ariko nari mbizi ko batanyirukanye, ko Imana yambwiye ngo: "Erega ntawe uzakwirukana rwose. Niba mwafashe icyemezo cyo kunyirukana, mwigeragereze, ubwo muzangarura." Ariko ibyo sinabivuze, ntabwo rwose nimunyirukana nzagenda ntarakaye kuko nzaba nzizi ibyo nakoze. Ayaya, muri aya rero twagiraga umuco, iyo umuntu yabaga yihaniye barahaguruka akabareka batugutendereza. Mbona bose barahagurutse, barampobeye, batoye: "Rwose mwene data, ntawakwirukanye." Bati: "Mwene data, rwose tura." Ndabona iyi ni Imana, ariko imvanye munsi y'igiti cy'umurotemu. Mva mbabwire, iki giti sinababarira inshuro nacyicaye munsi no mu gipasitori. Hari igihe wicara ukumva wabivamo, abantu bakagucanaho umuriro, Satani akaza akakubwira ati: "Ariko ubundi bagucanaho umuriro wabuze iyo ujya, bagucanaho umuriro ufite masters ebyiri, ufite doctorat, wabuze akazi, wabivuyemo." Nkicara nkabitekereza, nkabona ni Satani, iryo jwi ndarizi, uwanyohereje hano niwe uzahankura, ibyo ngibyo byihorere. Ukagenda mva buri munsi uhura n'ibintu Satani ashyira mu nzira. Hari ubwo rero abantu batamenya ko iyo mitego uzayisanga ahantu hose. Hari abakristo baza akambwira ati: "Yewe, pasitori wacu ibi n'ibi, uyu nguyu ibi n'ibi." Nkavuga nti: "Rwo ni urucantege." Eliya, Imana yamwohereje marayika, araza ngo aramukomanga, aramubwira ngo arakanguka, abona umutsima utaze ku makara n'agacuma k'amazi kari ku musego we, ararya, aranywa, habe no gushima Imana, arongera araryama, arasinzira. Yari yabivuyemo, aravuga: "Turangaburirira ubusa, nabivuyemo." Marayika arongera aragaruka, aramubwira ati: "Eliya, ongera urye uhage, kuko urugendo ufite rwo kugera i Horeba aho urimo kujya ni rurerure." Ngo arya, sinzi ikintu marayika yamugaburiye, ngo iyo ndayigendeye iminsi 40. Ikintu marayika yari yamugaburiye sinzi icyo ari cyo, cyari kirimo amavitamine n'amaprotéine n'amalipide n'ibintu byose umuntu akenera mu mubiri. Ayigendera iminsi 40 ntawe umugaburiye, ngo agere i Horebu ku musozi w'Imana. Noneho umva ku murongo wa 9, wa 8, 9: Nuko arabyuka, ararya, aranywa, iyo ndayigendera iminsi 40 n'amajoro 40, agera i Horebu ku musozi w'Imana. Agezeyo yinjira mu buvumo, agumamo. Hanyuma ijambo ry'Uwiteka rimuzaho, riramubaza ati: "Eliya, urakora icyaha?" Umva, Imana ntizagusange wicaye mu buvumo ikakubwira ngo: "Hawe hageze ute? Urakora icyaha?" Igusange wicaye mu kabari, ikubwira ati: "Urakora icyaha." Igusange wicaye mu kabyiniro, wumva ijwi rikubwira ngo: "Ariko urakora icyaha." Igusange wicaye aho utagombaga kwicara, wumva ijwi rikubwira ngo: "Ariko aho urahakora iki ko nkureba?" Imana yacu mujye muyitondera. Hari igihe abantu bakora ibyaha bakibagirwa ko Imana iguhagaze hejuru. Iraza ibaza Eliya ngo: "Ariko aho nagutumye niho uri, aho urahakora iki?" Umva rero ukuntu yashubije. Nawe aramusubiza ati: "Nagize ishyaka ryinshi ry'Uwiteka Imana Nyiringabo, kuko Abisirayeli bavuye mu isezerano ryawe, bagasenya ibicaniro byawe, bicishije abahanuzi bawe inkota. Ni jye jyenyine usigaye, nanjye baragenza ubugingo bwanjye ngo banyice." Kandi aba Bayisirayeli yamaze kubahindukiriza ku Mana, habaye revival, bikubise hasi, batura ko Imana ariyo Mana. Buri icyari gisigaye kwari ukwica Jezebeli, ibindi bikaba birarangiye, kuko iyo ahagarara nawe yari kumwica. Yari kuvuga ati: "Okay, nimugende mumbwire Jezebeli ngo ejo tuzahurire i Karumeli, turebe uri bumanure umuriro." Imana yari kumwivaniraho, ariko yagize ubwoba. Ariko Imana yacu ni Imana y'imbabazi. Arayibwira ati: "Jyewe nagize ishyaka ryawe, abahanuzi bawe bose barabishe, ni jyewe usigaye, nanjye barahiga ubugingo bwanjye." Noneho iramubwira ngo: "Sohoka uhagarare ku musozi imbere y'Uwiteka, sohoka uve mu buvumo bwawe." Ndenda kubwira umuntu hano wicaye mu buvumo, umuntu wumva neza neza ari mu kavumo ke: sohoka muri ubwo buvumo, uhagarare imbere y'Imana. Urimo uravuga ngo: "Mana," ngo, "ntacyo ntakoze," ngo, "ntacyo ntagerageje," ngo, "na Mana," ngo, "narakubashye," ngo, "ariko," ngo, "nagize ishyaka ry'umurimo wawe," ngo, "ariko nta kigenda. Nagize ishyaka ry'umurimo wawe, natanze amaturo, natanze ibya cumi, nariyirije, narasenze, ariko abantu baranga, baranyanga. Nakoze ibyo byose, ariko nabuze akazi. None Mana, ngiye mu kavumo." Imana ikaza ikabwira ngo: "Sohoka muri ako kavumo, nze tuganire." Haleluya! Hari Imana idusanga mu kavumo, hari Imana igusanga mu nguni, hari Imana igusanga ahantu ubuzima bwakwihebesheje, hari Imana igusanga ahantu ibintu byanze, hari Imana igusanga ahantu wacitse intege, hari Imana igusanga ahantu wabivuyemo, ugasanga mu cyumba igutegererejemo, ikakubwira ngo: "Subira iyo wavuye, ejo uzasubire mu nama usaba imbabazi." Iyi Mana naribonye kenshi, si inshuro imwe, si ebyiri, si eshatu. Navuye mu kazi kubera ko abantu babaga bangoye. Ngewe sinjya ngorwa na Satani, ngorwa na bene data bakakugora. Ndibuka ngitangira gukora mu banyeshuri, abanyeshuri bankoreye umucomplot ko nari Umwangilikani, bo bari mu rindi torero ntagiye kuvuga amazina. Baraguriya munungura dutegeka ati, twari dufite musenyeri witwa Sebununguri, niho babikuraga. Baraganginga neza, ibintu byose birahagararanye. Ndagenda mbwira Imana: "Wampamagaye unjyana he? Mvana muri aka kazi umpa kandi sinzanga kugukorera, ariko ndambiwe abantu bambeshyera, ndambiwe abantu bantuka." Imana irambwira ngo: "Wowe guma mu kazi kanjye, ibindi ubimparire." Nagumyemo. Abo banyeshuri bose twakoranaga muri université baza gukora igiterane kinini cyatumiwe na représentant wabo, barasenga, ubuhanuzi buramanuka, baravuga ngo: "Uriya ni umukozi wanjye nazanye, mwaramusuzuguye, muzamuhamagare mu musabe imbabazi." Bansabye imbabazi ngo kandi guhera uno munsi aho muzajya kuvuga ubutumwa bwose niba uzajya avuga ubutumwa, mwe mujye muyobora. Ndagenda, twazengurutse igihugu cyose. Ubwo mushatse itorero mvuga mwaba mwarimenye, ababaga ino mbere ya 94. Tuzenguruka igihugu cyose, ari bwiriza, bakajya bavuga ngo: "Ariko uyu muvugabutumwa n'uwahehe ko tutamuzi?" Bati: "Si uwacu, ni Imana yamuzanye." Avuga ni Yesu. Kandi icyo gihe nagiraga umugisha. Umva, ariko Mana, wazambabariye ukagarura bene izo mbaraga. Twajyaga ahantu nkabwiriza, imbaraga zikamanuka, abantu bakuzura umwuka. Sigaye mbwira Imana kuko cyane kubera ngira ngo nuko turi abaporoso, abantu buzuraga umwuka, bakavuga mu ndimi, bakigaragura. None nsigaye mbwira: "Ariko Mana, bya bihe, Mana, watugarurira bya bihe." Ariko twabaga twasenze, ntugire ngo hari ibiburamo. Ariko n'ubundi ndibwira ko bigiye kuza. Noneho birangiye, Eliya, Imana irabanza imwereka imbaraga zayo. Reka nihute. Iramubwira iti: "Sohoka uhagarare ku musozi imbere y'Uwiteka." Uwo mwanya Uwiteka amucaho, umuyaga mwinshi wa serwakira uraza, usatura imisozi, umenagura ibitare imbere y'Uwiteka, ariko Uwiteka yaratari mu muyaga. Umuyaga ushize, habaho igishyitsi cyinshi, ariko Uwiteka yaratari mu gishyitsi. Hanyuma y'igishyitsi hakurikiraho umuriro, ariko Uwiteka yaratari mu muriro. Hanyuma y'umuriro haza ijwi ryoroheje ry'ituza. Kuki Imana yavuganye nawe mu ijwi ry'ituza? Yabanje kumwereka imbaraga zayo. Iramubwira iti: "Jyewe ndi Imana y'umuriro, jyewe ndi Imana y'umuyaga, jyewe ndi Imana y'imitingito, jye ndi Imana y'imbaraga." Irangira iramubwira ngo: "Ariko sinje kugutera ubwoba." Ngo imubwira mu ijwi rituje, iramubwira ngo: "Eliya, urakora iki hano?" Ubwo ni ubwa kabiri mubaza iryo jambo: "Urakora iki hano? Waje kwenda iki?" Arasubiza ati: "Nagize ishyaka ryinshi ry'Uwiteka Imana Nyiringabo. Abisirayeli bavuye mu isezerano ryawe, bashenye ibicaniro byawe," kandi yaramaze kugisana, "bicishije abahanuzi bawe inkota, kandi waracyariho. Nijye genda usigaye, nanjye baragenda ubugingo bwanjye ngo banyice." Ameze nka kasetofone yakwamye, arasubira mu magambo amwe. Wari wakwama gutyo, ukajya wumva muri wowe nta rindi jwi rivuga: "Ihebe, urapfuye, ihebe, urapfuye, uragiye, urapfuye, urapfuye." Ugasanga wabaye nka kasetofone yakwamye, urasubira mu nteruro zimwe gusa, urimo urisubiramo, urabyina muzunga. Mwene data wicayemo hano, urimo kubyina muzunga aho uri, wicaruka. Imana iramubwira ngo: "Eliya, reka nkukosore." Aramubwira ati: "Genda usubize inzira waturutse, subira iyo nakohereje, subira mu muhamagaro, va mu rucantege, subira inzira waturutse, ugende wimike Yehu mwene Nimushi. Nugera uzimikishe Hazayeli amavuta abo umwami w'Isiriya, na Yehu mwene Nimushi azamwimikisha amavuta abo umwami w'Abisirayeli, na Elisa mwene Shafati nawe muri Abeli Mehola uzamusukiho amavuta abo umuhanuzi mu cyimbo cyawe. Nuko uzaba yarokotse inkota ya Hazayeli, Yehu azamwica; uzarokoka iya Yehu, Elisa azamwica. Ariko rero nisigarije abantu 7000 muri Isirayeli batapfukamiye Bayali." Aleluya! Mu yandi magambo, Imana irambwira ngo: "Genda ujye muri bene data, barahari, hari abandi bantu 7000 batapfukamiye Bayali. Genda mufatanye, wimike Elisa mwene Shafati wa Beri Mehora abo umuhanuzi mu cyimbo cyawe." Wagira ngo Imana iramwirukanye. Oya, imuhaye promotion. Uzi icyo yakoze? Yaragiye atangira amashuri y'abana b'abahanuzi, imbaraga ziragaruka. Hanyuma Imana igiye kumuhembera, amubwira ngo: "Eliya, warankoreye, waranejeje." Imuhemba kuzamuka ajya mu ijuru adapfuye, azamuka muri serwakira. Haleluya! Uwisabiraga gupfa, Imana imuhemba kujya mu ijuru adapfuye. Hari ibyiringiro, ariko hari n'urucantege. Ngo Satani rimwe yagurishije ibikoresho bye, hanyuma yari afite agakoresho gatoya gashaje, ariko karimo kugura amafaranga menshi. Uramuzi atari Satani: "Aka gakoresho gatoya ko tubona ari gato cyane, kuki ariko washyizeho amafaranga menshi kandi ko gashaje?" Aravuga ati: "Aka gakoresho ntabwo ari kimwe na kiriya cy'ubusambanyi, ntabwo ari kimwe na kiriya cy'ubujura, ntabwo ari kimwe na kiriya cy'ubwicanyi. Aka kankubitira abakozi b'Imana n'abigize inkorokoro mu gukurikira Imana, bashoborwa n'urucantege." Uzabyitegereze, nirwo rushobora muri Bibiliya. Urucantege rwafashe Mose, umukozi w'Imana ukomeye waramburaga inkoni ibitaka bigahinduka inda, watungaga inkoni mu ijuru umwijima ukaza. Aragenda abwira Imana ati: "Mana, sinduta ba sogokuru, nyica mpfe, ndarambiwe, ndananiwe." Urucantege rukubita Eliya wamanuye umuriro. Urucantege nanjye rwarankubise, ariko dufite Imana idutabara. Nugera mu rucantege, wicaye mu kavumo, wumva wihebye, wumva byose ubivuyemo, wumva ugiye kwirwanirira, uzibuke ko hari Imana isubiza. Haleluya! Kandi iri muri domaine zose. Reka mbahe akandi kamwanyuma, nsoze dusenge. Kera nkiri umusore, nakirijwe mfite umukobwa twuzura. Ndagira ngo mutaziyahura. Noneho umukobwa twuzura arandoropa amaze gukizwa, birambabaza. Umva, byarambabaje. Iyo ngiye numvise umuntu ambwira ngo yarihebye kuko bamudoropye, ndabyumva birambabaza. Yigeze kunkorera ikintu turi hano mu mujyi, nagiye kumureba, nkorera akantu, nzenguruka mu mujyi ntazi aho njya, nzenguruka mu mujyi numva nabaye ikiwerewere, ntazi inzira ijya muri gare. Tekereza umuntu uvuye hariya kuri rond-point, akazamuka, akisanga ruguru kuri CHUK, kandi agiye muri gare bwayazi. Buriya gukunda ni indwara kandi ntigira umuti kereka Imana gusa. Umugisha nagize icyo gihe, nari narakijijwe. Imana irambwira ngo: "Fata inzira utahe, subira iyo wavuye, ujye gutegereza." Ndategereje kuri 27, ubwo niho narindi kuri 28, shwi, 29. Rero nta kintu kirambirana nko gutegereza Imana ufite umutima utera indiha gusa. Twari dufite umugani twajyaga duca ngo agahinda k'umutima ngo kamenywa n'igituza utereramo. Agahinda k'umutima kamenywa n'igituza utereramo nyine, ukicara nijoro ukumva imbeho ni nyinshi. 29 irashira, 30 na mama yari amaze kundambirwa, aranyicara, arambaza ati: "We, ujya ubona abana ba mushiki wawe?" Mushiki wanjye umurikira rero yarangije secondaire, ahita arongorwa. Yari umukobwa mwiza w'inzobe, ahita arongorwa. Ubwo abana be bari bageze hagati muri primaire, igihe ntarabona n'uwo mbeshya cyangwa umbeshya. Nihagararaho nawe, ni mama, ni ndasenga. Aricecekera, arekeraho. 30 irashira, 31 wapi. Ariko Mana, uri mu biki koko? 32 aragaruka ati: "Se wambwiye ngo iki?" Ndimo ndasenga. Imana irasubiza cyangwa tuyitabare? Ariko icyo gihe yari yaramaze gusubiza, bwo byari bimeze neza. Ariko reka mbabwire, hari umunsi narambiwe, mbwira Imana mva: "Rero ndabona nturimo kuba decisive, nturimo gufata ibyemezo, ngiye kugufasha." Hari umukobwa twuzuraga, twarasenganaga, ariko ntabwo ari Imana yari yarampaye. Ndagenda njya kwiyobora. Mva, yari inshuti yanjye. Ndagenda ndamubwira, najya kumubwira nkumva Imana iranyambika agapfukamunwa, najya kumubwira nkumva agapfukamunwa. Hanyuma ndamubwira, ariko ku cyumweru wazaje kunsura, hari kuwa gatatu, ndabyibuka. Noneho icyo gihe ibintu byo gusohoka mukajya mu maresitora byari bitaraza, twari twihagarariye hanze mu kibuga cy'aho yakoraga. Noneho nsubira i Rurindo ku cyumweru, araza, tujya muri groupe twasengagamo, turasenga, turangije turajyana. Arambwira ati: "Rero ngaho mbwira." Ati: "Reka ariko mbanze ngutere story nikagira inkuru." Ati: "Ubu rero mfite fiancée." Ati: "Kuwa gatanu," ati, "hari umuntu waporopoje," ati, "kandi naremeye." Ah, ndavuga ni Mana, kuwa gatanu ubwo. Hanyuma arambwira ati: "Se ubundi wanshakiraga ikintu?" Mva, reka nkubwize ukuri, ni nanjye ni bene nk'ibyo nashaka ko tuganira, ariko ubwo wabonye fiancée, nubwo Imana ishimwe. Imana igomba kuba yarabirebye ikavuga ati: "Uyu muhungu ariyoboye, Imana y'isi n'ijuru ariyoboye." Hanyuma wabyemera cyangwa ntubyemere, icyo cyumweru hari abasore twasenganaga, umwe araza arambwira ati: "Ariko tuzi ikintu," ni ati: "Twaragusengeye kabisa, natwe twari tugufitiye umutwaro, ni kandi Imana yaradushubije." Ati: "Imana yaratubwiye ngo urimo urashakira kure kandi uwawe akuri iruhande." Ati: "Uwawe ni nyirakanaka." Ni reka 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 reka, buriya ndamurusha imyaka myinshi. Ati: "Ibyo nta byanditse muri Bibiliya." Ibisigaye ni amateka muramuzi. Rero ntuzacike intege Imana ihari, ntuziyobore Imana ari Imana yawe. Jya utegereza Imana. Umva amagambo dusorejeho avura urucantege, Yesaya 40, hanyuma dusenge. Ndabona isaha irimo kugenda kandi mfite ahandi ndi bwigishe mu mwanya. Yesaya 40, umurongo wa 27, Imana iravuga ngo: "Kuramo Yakobo, ariko yewe Yakobo, Isirayeli, shyiramo izina ryawe. Ni iki gituma wiganyira ukavuga uti: 'Uwiteka ntareba inzira zanjye, kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza'? Mbese ntiwari wabimenya? Ese nturabyumva? Imana ihoraho, Uwiteka umuremyi w'impera z'isi, ntirambirwa, ntiruha, ubwenge bwayo ntiburondoreka. Niyo intege abirambiwe, kandi utibashije imwongerera imbaraga. Abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora." Haleluya! Aya magambo ndayakunda cyane, ngo abategereza Uwiteka bazagenda be kunanirwa, ngo ahubwo bazongera speed, ngo nibagera bamere nk'indege, baguruke mu kirere nk'ibisiga. Haleluya! Hanyuma nusaza, Imana ikavuga ngo: "Ya, ntabwo twe tuzasaza nk'ingoroji." Mwambwiye ngo amen. Ariko twebwe dufite amasezerano, Zaburi ya 92, umurongo wayo wa 13. Hanyuma dusenge Imana, dusengere kuri aya magambo ndangirijeho. Zaburi ya 92, umurongo wayo wa 13 uravuga ngo: "Umukiranutsi azashisha nk'umukindo, azashyirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni. Ubwo batewe mu rugo rw'Uwiteka, bazashishira mu bikari by'Imana yacu. Bazagumya kwera no mu busaza, bazagira amakakama menshi n'itoto, kugira ngo byerekane yuko Uwiteka atunganye." Aleluya! Njyewe ndashaka kuzasaza mfite amakakama n'itoto. Nta gusaza nk'icupa ngo ube ingoroji, nta gusaza nk'isabune ngo ushire. Oya, no mu busaza tuzagira amakakama n'itoto. Si byo viye rwose? Si byo ja? Amakakama n'itoto. Haleluya! Dusenga Imana. Satani niba wicayemo hano, akaba yaramaze kuguca intege, akaba yaramaze kukwihebesha, akaba yaragushyize mu kavumo, sinzi akavumo urimo. Bamwe bicara mu tuvumo tw'ubuseribateri, abandi bicara mu tuvumo tw'ubushomeri, abandi bicara mu tuvumo tw'ingo zimeze nabi, abandi bicara mu tuvumo tw'uburwayi, abandi bari mu kavumo k'ubugumba. Akavumo Satani yagushyizemo sinzi akariko, ariko uyu munsi Imana iravuze ngo: "Sohoka uhagarare imbere y'Uwiteka." Wumva Imana ikubwira ngo: "Ntabwo urabyumva?" Ngo Uwiteka ntarambirwa, ntacika intege, azagusubizamo imbaraga. Dusenga Imana. Mana, nduburira amaso yanjye ku misozi, mbega utabarwa kwanjye kwava he? Mubimbwire. Kuwiteka niho guturuka, ku Mana yaremye ijuru n'isi. Kuwiteka, Kuwiteka niho guturuka, ku Mana yaremye ijuru n'isi. Ntizemera ko ibirenge byawe biteguza, ikurinda ntabwihunikira, ntisinzira. Imana irinda Abisiraheli, ihora iri maso, ntisinzira. Imana irinda Abisiraheli, ihora iri maso, Isinzira zemera ko ibirenge byawe biteguza, ikurinda ntabwihunikira, ntisinzira. Imana ihora we ihora. Amaraso isi. Imana niyo, Imana niyo murinzi wawe, niyo gicucu, niyo gicucu cy'iburyo bwawe gihora manywa, ku manywa izuba ntirisa, ijoro, nijoro ukwezi nuza guti ku manywa, ku manywa izuba ntiriza, ijoro, nijoro ukwezi nuza guti Imana, Imana niyirinde bibi byose iteka. Imana, Imana niyirinde ubugingo bwawe, izakurinda, izakurinda amajyanama, none, none no mu bihe bidashira, izakurinda, izaturinda amajyanama, none, none no mu bihe bidashira, izakurinda, izakurinda amajyanama, Haleluya, none no mu bihe bidashira. Amen. Turagushimye, Mwami Mana yacu. Reka buri muntu wese wicaye muri iri teraniro, uwo Satani yari yashyize mu kaguni, uwo Satani yari yashyize mu gakubo, uwo Satani yari yashyize mu bwihebe, uwo Satani yari yashyize mu bushoberwe, umwibutse kuri Imana itazamutererana, umwibutse kuri Imana itazamureka. Ibi bibazo byose turimo gusengera, Mana, tuboneho umwanya wo kubigarura imbere yawe. Abo Satani yihebeshereje mu burwayi, mu izina ryawe, Mwami wacu Yesu Kirisito, turasenze ngo rambura ikiganza, cya kiganza cyazuraga abapfuye, cya kiganza cyakizaga abarwayi, ukore ku barwayi bose, ari abari ahangaha, hari n'abashyize ibyifuzo muri kiriya giseke. Mana, rambura ikiganza cyawe. Abo Satani yashyize mu kaguni k'ubushomeri, abo Satani yashyize mu kaguni k'amadeni, abo Satani yashyize mu kaguni k'ubukene, mu izina rya Mwami wacu Yesu Kirisito, ubakuremo, ubibutse kuri Imana ibakunda kandi yita ku byabo, kandi ko mu gihe gikwiriye, mu gihe wowe wagennye, uzabisohoza kugira ngo bamenye kuri Imana. Kandi mu izina rya Mwami wacu Yesu Kirisito, turasengera abo bantu bicayemo hano n'abandi bari ahandi, turasengera igitangaza cy'urubyaro mu izina rya Mwami wacu Yesu Kirisito. Hari abantu abaganga babwiye ngo ntibizashoboka, ngo umugabo wawe ntibizashoboka, ngo umugore wawe ntibizashoboka. Hari n'ibyifuzo dufite hariya mu giseke bivuga bityo, ariko mu izina rya Mwami wacu Yesu Kirisito, twe dusengeye igitangaza, dusengeye imbaraga ngo zimanukire kuri abo bantu, dusengeye kurema gushya ku buryo uzabyumva wese azavuga ngo ibi ni Imana yabikoze. Rambura ikiganza cyawe ubikore, Mana. Kandi mu izina rya Mwami wacu Yesu Kirisito, turasengera abantu bose barimo hano, barimo, Mwami Imana, gutekereza, barimo gushaka kuva mu byaha, ariko Satani akaba yaraboshye imigozi, bakaba bavuga bati ntabwo byashoboka, uriya yaragiye yararunduye. Uyu munsi tuvuze yuko bagiye gukizwa, uyu munsi tuvuze ko bagiye guhinduka, uyu munsi tuvuze ko bagiye guhaguruka, uyu munsi tuvuze ko bagiye guca imigozi yose. Tuvuze icyubahiro cyawe, tuvuze ubutware bwawe. Reka imbaraga zawe zimanuke, abantu bamenye kuri Imana. Reka uyu munsi, Mwami Imana, natwe tuvuge ngo Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana. Mwami Yesu, ushyirwe hejuru. Mwami Imana Data, ushyizwe hejuru. Mwami Mwuka Wera, wimutegeke hano, imbaraga zawe zikora ibitangaza n'ibimenyetso, abazabibona bose bamenye ko dufite Imana nzima, itari Imana dutekereza, itari Imana y'igitekerezo, itari Imana y'impimbano, itari Imana dushakisha, Imana nyamana, Imana ikora bikagaragara, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakoreka, Imana, Imana, Mana, Imana nyamana. Manuka abantu bakubone. Mana, muri ino minsi turimo uhembure umurimo wawe. Muri ino minsi turimo usuke imbaraga tutigeze tubona. Muri ino minsi turimo tubwirize ubutumwa, abantu bakizwe. Muri ino minsi turimo nitwigisha, abantu bahinduke. Muri ino minsi turimo nidusenga, umwuka amanuke. Muri ino minsi turimo imbaraga zawe zikora ibitangaza. Nidusengera, abarwayi bakire. Nitwirukane, abadayimoni bagende. Wigaragaze nk'Imana, wime muri uru rusengero. Mana, turakwimitse, uze uba umwami wacu, uze uba umutware wacu. Abinjiye hano bose bajye bakubona, abinjiye hano bose bajye bakumva, abinjiye hano bose bajye babona imbaraga zawe. Izina ryawe rishyirwe hejuru, ubwoko bwawe bunezerwe. Mu izina ryawe, Mwami wacu Yesu Kirisito, amen, amen.